mukumara kujyana umukobwa twagarutse hakuno disi dore umukobwa bamujugunye. Murabizi ko mu gice cy'ubushize twashize umukobwa bamutwaye, ariko bisa nkaho uyu mukobwa disi anatwite. Bisa nkaho uwo mukobwa atwite, ariko wabona ko atwite, urabona ko yananiwe cyane. Yatangiye kwegera amazi, atangiye kunywa amazi. Kumbe babasore bakomeje kuza, bakomeza kugenda mu ishyamba. Mu kugenda mu ishyamba bageze hakuno. Mu kugera hakuno disi niho wa mukobwa bamujugunye. Murabizi neza kumbe niba abasore batatu, umukobwa urabona ko yananiwe, bisa nkaho inda ari nkuru. Ushize mu gice cya kivuyeho twasize umukobwa afite inda ariko itari nkuru cyane. Murabizi ko byarangiye rero bamutwaye. Reka turebe rero hakuno, bisa nkaho abasore bamufitiye inzika cyane. Ngiye bisa nkaho tisha, okay twakubonye sha, tumva buke turawe tugomba kukwica. Umukobwa disi arababaye cyane. Urabona ko umukobwa wabaye cyane kandi urabona ko afite ikibazo. Reka tugaruke hakuno. Kumbe hari utunyamaswa twararebye ati tumva wow, icyo gihe ngo umuginga tumwica. Noneho yananiwe, nta mbaraga afite, tugomba kumwica. Aka kajini baba bari kumwe ntagahari. Atumva ntago ari buducika uyu munsi, twagerezwa. Aragiye disi batangiye kumugamara. Kandi ngiye mbona uyu mukobwa uretse ko ari umudayimoni wamufashe, ubundi nta kibazo kiwe. Umukobwa yari kanze. Tuya. Yemwinyica. Umukobwa disi aratwite. Nubwo yahindutse inzoka ariko aratwite. Ikaturore. Kandi ubona ko nta mutima mubi uretse ko ari wa kakajini konyine gusa kamutesha umutwe gatuma akora ibi byose yahindutse inzoka. Ariko umukobwa ari umukobwa mwiza, umukobwa umeze neza uteye amabengeza. Ikaturore. Ese biracukiye haracuriki? Ese koko baramwica cyangwa baragenda gute? Icyo ngusaba no kuguma hano guys, ugakanda subscribe wowe turayikanze, kandi wayikanze ukibuka gukanda kunzujya kugira ngo uzajye ubona filime zacu buri munsi uko kwa produce tukazibona mu ba mbere. Twagiye, let's go. Tukwica umusamu. Kumbe umukobwa disi yatangiye kwirwanaho yirukanka. Umukobwa yatangiye kuruka guys, inzoka mu mazi iriruka no mu byatsi bro, ntabwo wapfa kuyifata. Bamwiruka yatangiye kwirukankaho rero. Ese haracura iki disi? Umukobwa nta n'ikibazo kiwe, ubona ko umukobwa wehe iyo wa kakajini kadahari, ntago umukobwa aba afite ubugome cyangwa ngo aba yakakomeretsa abantu. Kumbe umukobwa yaje hakuno tangira guhengeza, ababona hasi batipe bo basinye tisha turakwica. Umukobwa disi nta mutima mubi, kuko yaza kuba afite umutima mubi kuba yabishikare. Reka turore. Batangiye kugenda bashakisha. Umukobwa disi we tangiye kwisha mu ishyamba. Ese haracura iki? Umukobwa atangiye kwirukanka. Umukobwa yirukanse cyane, atangiye kumugenda inyuma nawe urunono. Batangiye kumugenda mu guys. Reka turebe. Gira hakuno mu mazi. Batangiye kumushakisha disi we. Ngewe mbona kabisa uyu umukobwa disi afite ubwoba. Umukobwa iyo nta kajini gahari, ewana bari umukobwa mwiza. Murabizi ko bamuhinduye inzoka nawe atariwe. Bisa nkaho rero uyu mukobwa bamaze kumutera. Umuntu wamuteye inda ntabwo tumuzi, turaza kumubona situbizi. Cyo ngusaba no kuguma hano hakuno. Ko umukobwa yakomeze kwisha rero. Ni mutakana subscribe hano ku Izi Wacu TV kugira ngo tubane buri munsi. Umukobwa yatangiye gukwepa nawe. Tangiye kubareba neza. Kumbe basore nabo baraje. Basore bafite inzika shaho. Basore bafite inzika gare byana kunara mubura. Umukobwa rero ukanse areba hirya biranga. Katurore ati twagira hirya urikwirukanka. Barukanse guys, barukanse mu ishyamba. Yora kumbe umukobwa hakuno ku giti baramubaye we kumba barashe imbere ye. Umukobwa yahise ajya hasi ari gucika disi ari kwirukanka. Bageze hakuno baramubura. Mukurira gutyo umukobwa yahise arenga. Agiyera baramubuze. Nababwiye inzoka mu byatsi iriruka no mu mazi. Yabana nimba ushaka kwamaza kuri filimi zacu kabisa, twandikire kuri 079. Baramurasha hakuno. Kumbe hakuno baramurashe disi we. Baramurashe disi we. Abantu nabaguma. Umukobwa yatangiye gutaka. Guys, mbibutse ko uyu mukobwa nawe atari we. Kandi ngiye umukobwa nawe nta n'ikibazo kiwe, murabizi. Abo ko yatangiye murabizi. Umva. Wow, kaka jini kari he? Tubwire nutubwa turakwica. Kumbe harwaje. Hakuno tugaruka hakuno hari uri gufotora hano mu ishyamba. Uyu mugabo mumwibuke mu gice cya mbere. Uyu mugabo niwe washe guhagarika uyu mukobwa. Kumbe yaraje.
atarararara uzikuna twitewe kumbe yari gufotora yabonye ibigoryi biri gukina n'umukobwa. Guys, mbibutse ko uyu mugabo n'ubundi we wigeze kuza uyu mukobwa amaze kwica abantu agahita amuhagarika. Reka turebe umugabo yaraje gutya hakuno. Umukobwa afite umujinya, kandi afite uburibwe. Guys, umusore yaraje. Yewe bimeze bite? We murekure vuba vuba, mureke wenyine. Reka umukobwa wenyine guys. Uvuze ngo iki? Umvure ku mukobwa mumureke. Tumureke. Muzi iki mupfana iki kujya ngo tumwihorere? Uzi ibintu yadukorera mushenzi we? Ariko uyu mukobwa ararengana. Ati uyu muginga arengana bwahe? Uzi ibintu yakoze? Cyangwa nawe muri kumosha tukwereka? Ariko murabasaza ubundi. Ureko we urajyahe? Ntabwo turagurasa wibeshye urengaho ngaho. Ariko mwatekereje kabiri. Sora arisekera. Sangaho umusore gabisa yizeye. Ati bamukubise ikibuno cy'imbunda. Yesu umukobwa arikanga. None ugiye gutabara umukobwa disi bamukubise ikibuno cy'imbunda. Ahise agwa hasi. Atagwa hasi. Tangira kuza byidoga sha bimwegera. Atari kumva uyu munsi wa none wowe. Umukobwa disi yacitse intege. Nuwakamutabaye disi we baramuziritse. Umukobwa nawe baramuzirika ariko mwandetse. Ati niko sha kaka jini kari he? Tuvusa kuri ntago mbizi. Ntago bizi. Turamwica. Reka twereka banza umuhiki. Amukupita we. Baramukubise. Gwargishaho n'ibigome. Ariko murabasazi. Koga disi rababaye kubona umuntu disi roje ati ubundi murabasazi. Uwo mukobwa ararengana. Ati ararengana ngava arukubita we. Wa muginga we. Cyangwa uramuraza nyisha cyangwa nishiri wawe. Cyangwa muri inshuti. Ati ko mwahitse uwo muntu akigendera. Kumbe tugakana ko mwishyamba. Murabona ishyamba turimo kunura imeze? Ati we mwica. Kubita mwazi umwikino. Baramugiyeho mukubita bamujyaho baramukubita. Kubita ikibuno cy'imbunda. Umukobwa disi mwaretse. Uracyaye gusakuza nawe? Cyaye gusakuza sha? Umugingo urimo urasakuza wowe? Cyane ngukura amenyo. Timumbabarire basi mumureka agende. Ati uramukinga turamwica. Kandi nawe turakwica. Nutatubwana kakajino gasiti mwambabariye koko nukuri kwimana mumbabarire. Barakubeshye we. Tukubabara. Manyo kupita kumbe arakanu kamuvuyemo. Mukumuvamo karaguye uyu mugabo aragakandagira. Wa undi baziritse. Mukakanagira. Kumbi turamambaraga. Yahise ahinduka inzoka. Yahise ko ahinduka inzoka. Muginduka inzoka turamambaraga yafite. Dore imbaraga we. Dore imbaraga. Kumbi. Wow. Reka turebe. Batipe barapapye. Kumpita dore power we. Kumpita dore baguye mu kilometero. Baguye mu kilometero. Kumbi bahise bacika intege. Bose bahise bacika intege bahita baryama hasi. Kimwe bagingamo. Alison. Bose baguye hasi. Kumbi yaje kumwerebye umukobwa hakuno. Yarebye umukobwa. Umukobwa nabwiye ngo ntari biryiwe. Umusore nawe kumbi disi nawe ashobora kuba afite ibibaraga nk'abira. Nawe ashobora kuba baramugize inzoka uretse ko yamenye gukontorora ibyo yakikontorora. Dore kumbi hakuno. Nabwo ngo ishyamba turimo ryo ni mikozongana. Tugaruka hakuno mu muhanda urabona ko disi yatwaye wa mukobwa agenda amuganiriza amwereka inzira. Atariko umukobwa disi yatangiye guseka. Dore kakanu disi rakamuhaye ati nunti ngaho nunti sibyo? Akukaraza kugufasha kubyara neza. Yarakamize. Mukukamira umukobwa disi yatangiye gusikumwenyamo. Disi n'umukobwa mwiza nubwo bamuhimye inzoka. Atangiye kumwereka ati wabonye imisozi? Ati hariya ara niho dutuhara niho niturenge hari. Ara niho dutuye niho twibera ngumana we wow ni heza cyane. Disi mufite umutima mwiza. Umukobwa yatangiye kumwenyera no kumukobera mwiza ati humura. Ndabwo reka ngende. Sawa nta kibazo ngaho bye. Yamusezeyeho disi. Umukobwa yasezeye ku musore. Kumbi hakuno umukobwa kakano yanyweye. Bambwe ati karaza kumufasha kubyara. Uko yabonaga umutipa twite. Kumbe hakuno
byatinze ese kabyara kumbe dore akana kiwe sha. Ba musore nawe ntago yagiye kure, buriya abasore ntago dufite ukuntu kwaje tangiye gufotora disi we. Agiye ku mpanda atangiye gufotora kumbi. Afotoye twana disi, musore yarasetse arishima. Agafilimi kacu urabona ko na agafilimi keza. Nambwiye ati umuntu ni mwiza uretse ko yagize ibibazo nyine, kumbe umugore umukobwa abonye wa musore araseka ati wabonye papa wawe sha, turane dutabaye iti disi we, kana kaje kureba umuntu batabaye. Musore nawe disi yarazamutse, kuzamuka afite ibineza disi we, dore hakuno agafilimi kacu rero nuko kagenze. Nabwiye ngo mwakoze, tubane muri filimi yacu gutaha. Ciao ciao guys. Abakeneye filimi zacu ni kuwa mbere no kuwa gatanu, tuzatubaheza mota tubatamo kabisa.